Ariko n'ubundi nabyemeye nanjye ndetse n'umuryango mugari nari mpagarariye twabyemeye tuzi tutari dukoze isoni kuko usanzwe uribwa. Rero nkaba nagira ngo nyakubahwa Ngabonziza Karame mubyeyi wanjye. Tambuke hano hafi, uburenganzira mpabwa n'amategeko, ndagira ngo uhe uburenganzira nawe uramutse umwana, kubera ko ntabwo yakuramutsa. Ngabonziza rero, mu magambo makeya, wa murwayi wacu wari uri mu bitaro ndetse abaganga barimo bamwongerera umwuka, uyu ni umudogiteri. Umudogiteri rero, ya nkuru nziza nakubwiraga, wize ubudogiteri ni uyu mukobwa. Ndabizi. Ubona, usanzwe ubizi? Ndabizi, amakuru ndayafite ko yabuze gukanda Rwabavu ku mbaga rwahobaga kugira ngo turebe ko rwarambuka. Imana ishimwe. Buriya narambikaho iki kiganza ngira ngo ruri buze guhita rujya mu mwanya warwo. Amen. Yego. Rero Faraswa, reka twumve umwanya. Yego. Amagambo tuyaharire bene yo. Kararisa, rinyemerere tubihe aba bamaze iminsi bari mu mahugurwa, nubwo mbona wishyugumbwa kumushyira umuryango, mbese wabinyemereye gatoya, rinyemerere wenda nshobora kuba ndenze ku muco ariko ntacyo bitwaye, nanjye binyemerere, kuko n'ubundi se ko bishya bishyira bishito ntacyo bitwaye, wanyemereye se? Ntabwo kukwemerera, ariko nyemerera nk'umubyeyi wanjye nagabanye, kandi burya intumwa ishinzwe ko yakije ubutumwa muri si we uyu mwene wabo bangana ari buze kumushyikiriza, ariko nanjye unyemerere kugira ngo abampaye batavuga ko nazinywereye hariya, ndavuga i Huye, i Butare. Umuryango wishime unezerwe, ahasigaye uyu musore ibindi agumya abikore. Buriya kungurana hari inama nyunguranabitekerezo, si byose turi mu nama nyunguranabitekerezo. Wanyemereye ugahamagara abo wumvaga ukeneye bari ku ruhembe rw'imbere bakaza hano muri iri sangano, binyemerere bana. Yego, ni ukuri ntacyo bintwaye, ndabikwemereye, nibansange muri iri sangano, hanyuma ubundi ibindi birakomeza nyuma. Nanjye ubwo wenda ndaguha mikoro, wenda umbwire uko bikurikirana. Mubyeyi mwiza. Yes. Manuel, ndetse umuryango mwiza wa Kabaka Yohani. Yego. N'abariya ngo barimo baranyumva twagendanye nabo. Yego. Umugeni bavumye umuryango fasi, dore nguyu, abegereye musuhuze. Inzagwa bampaye ntabwo nazinywereye hariya i Huye i Butare, ko mudatanga amashyi y'impundu, ariko umunyereke ko mwishimiye umugeni. Mukecuru, nguwo umukazana wawe, nguwo umukazana wawe w'umusore wawe mutoya, mubyongereho n'abandi ntibasuhuzaga gutyo. Uyu muryango nawe twarasobetse mwiza. Yego. Baduhaye umugeni. Ubwo urumva ko rero n'imiryango yagiye isobeka. Yego. Barabyumva nk'uko wabimbwiye, rero ndagushimiye kandi nzahora gushimira. Navuze ngo kudashima intoki z'umugiraneza, kandi nk'indashima ntikongerwe. Ibindi rero uyu musore numvise abishoboye, reka tuyimusigire, ahasigaye araza kumenya uko akora. Fara. Abe karame. Ndagira ngo ibyicaro byawe, hanyuma n'umukobwa wanjye nawe. Yego. Reka musubize bariya basore bamaze iminsi mu mahugurwa. Yego. Hanyuma reka asubira muri ibi biganza by'aba basaza bawe. Polisi nayo Hanyuma imusigaza uko babigira. Hanyuma nanjye ntegame. Yego. Natwe twihegamire. twihegamire. Tujye kwibera ku Hanyuma nzoga. Tubisigire musibanze ariwe ubisobanukiwe. Reka tujye kwibera ku nzoga, dore turashaje. Mubakomere amashyi, barakabyara. Nuko nuko. Ngo hataza kugira abarungura ukuboko kandi bose twarabatumiye. Aba bakobwa beza batatu usanga bariya basore batatu wabonye ko mukigera hano banyaganwe. Umva reka nkubwize ukuri, twagiye mwebwe batatu bo hepfo namwe batatu bo ruguru, musange bariya basore batatu kandi abo mushimana ntibaza bacishe mu mudugudu wa Cyafi, mutazahinguka dobandi. Muzabibwire François ndetse n'umubyeyi Emmanuel babibagiremo. Ba nyirasenge hose na rujya protocole niri buze kumfasha kugira ngo tuze gushengera urukundo, bumfashije indangururamajwi.